Beleza, kuri Rayon Sports. Yes. Ubwo rero nakubwiye ngo simbigarukaho live uyu munsi ngiye kuvuga ibitekerezo biri muri uyu mutwe wanjye bicyarimo influence y'undi muntu ari we wese. Je ndi umunyamakuru wahisemo kuvuga kuri Rayon Sports. Niba rero ndi umunyamakuru kuri chaîne nk'iyi ngiyi yanjye meze nk'umucuruzi. Umucuruzi yishima iyo abari gusavinga nabo bishimye. Niyo mpamvu umucuruzi akubaza ngo ka kantu naguhaye wakakiriye gute, product naguhaye, service twaguhaye wayakiriye ute. Ariko iyo ubabaye ushobora no kutazasubira kugura. Sinzi niba murimo muranyumva neza. Nanjye nkundi nk'umuntu utangaza cyangwa se wahisemo ko ngomba kuguha amakuru ya Murera. Iyo yatsinze muzi vibe mbafite, muzi uburyo mba ryohewe. Ntabwo uyu munsi nanjye nishimye, sometimes nanga gukora ibiganiro kuko numva nacyo kubabwira. Kuko hari bamwe bahisemo kunuka ngo simbigarukaho ngo wafashe uruhande. Uruhe ruhande? Nta ruhande, nta Mureyo n'umwe nifuza gutakaza. Nihagire n'umbona mu mwambaro wayo wose wose ndawihakanye. Munyumve neza, nshobora kugira ibitekerezo byanjye nawe ibyawe kuri Rayo, icyo wifuza cyakorwa kuri Rayo, si itegeko ngo abantu bahuze. Baratangiye bati simbigarukaho bagiye gukorana n'abantu ngo bari mu ishyamba. Ibyo ndaza hano ndabinyomoza. None yishuri by'abantu munyandikira benshi ngo simbigarukaho ngo warariye ngo ukoreshwa na Jean Fideli, ibyo neva bihakane rwose, ntabwo ariko bimeze. Rayon Sports ishobora kugira ibintu byayo, ibikorwa byayo, nk'indi kipe ikaba yamamagara iti simbigarukaho niba ari ukwe musinga si ngwino tuguhe mikuru. Turumva wenda ijwi ryawe n'uburyo wikundira abareyo, uri inshuti ya Murera. Siko nanumva umuntu udakunda Murera, nawe izaba arimo, sinzi uko bimeze. Ariko nta kintu njye nshobora gukora ngo nuko ngo Rayon Sports ngo yampa amafaranga. Nta mafaranga ya Rayon nzi ntakoze, nta nshuro zirenze imwe ebyiri eshatu nganiriye na Jean Fideli ku bintu wenda atari byo kuvuga ngo ni ibintu bisanzwe, wenda ikipe yatsinze ni felicitation, ni ibintu biri aho ngaho kabisa, ibintu bikaba ari ibyo. Ubwo rero nta muntu nkorera ntanga ibitekerezo byanjye uko mbibona, nawe ufite ibyawe uko ubibona. Panze mvuge ni rero wowe unyandikira, yaba bafite nimero yanjye, yaba uca kuri Instagram ngo wabaye ngo igikoresho, ngo Ngabo Robin ngo yaguhaye amafaranga, ngo byagenze gutya na gutya. Ayahe mafaranga kweli? Ayahe mafaranga? Ngo urimo uravugira uruhande rwa Jean Fideli? Mfite ibitekerezo nshobora kumwemera, ibyo ndabyemereye nawe ukamwemera, uretse ko nge nta n'umureyo n'umwe nemera. Ntabwo natesha agaciro ibyo umuntu nkamuvunyi yakoreye Murera. Yarabikoze byiza, Gacinya yakoze ibyiza, Tadeyo yakoze ibyiza rwose. N'abagabo nemera mvuga ni bakabaye bari hariya batanga umusada bari kumwe n'ikipe, nta muntu n'umwe utari kumwe n'undi. Ariko Jean Fideli nawe nemera ibyo yakoze mu myaka ine, byo nabyo nkaza nkabikubwira. Njyewe nababwiye ndi nk'umucuruzi, njyewe icyo ncuruza cyangwa se icyo ngarukaho ni Murera nziza, ni Rayon Sports nziza, ntabwo ari Rayon. Abantu barababaye. Hari umwe mu bo twaganiriye muri abo ngabo babandi hakoresha imvugo ntemera wenda yo kuvuga ngo hari abari mu ishyamba, jye siko mbyemera. Buri wese burya n'ibitekerezo abatanga kuri Rayon w'umukire kabisa ukomeye muri bariya bari bayirimo mu myaka ishize, kare twahoze tuganira nawe wambwira ati simbigarukaho, sindagukurikira ariko mbona warafashe uruhande. Ndamubwira ni perezida, bita perezida kabisa, ati nta ruhande, ni ibitekerezo byanjye, ahubwo ndanifuza ko wasapotinga
ikipe mu kugura abakinnyi utavuze ngo jewe ngo ndasupportinga kanaka ndasupportinga n'uyu nda ndifuza arambwira ati naretse n'akazi sinyikora akazi bisanzwe kubira Lyon Sport pe n'umuntu w'umugabo aravuga ati ndi kurya yanjye ariko stress mfite z'ibintu bya Rayo nta kintu ndi gukora ndakora bikanga kubera Rayo wumve extent level abantu Lyon Sport bababazaho umunyamafaranga ati ndababara kabisa ubwo rero uruhande rwanjye ndi mu rwumvikane nge naje gukriyaringa mvuga nti buri mureyo araba ari muri Amerika tuvugana abasuze ba Jean Evode umeze uti waranyanze wanguye amaboko ngo simbigaruka ngo wagiye ngo kwa Jean Fidel subuza bitwa ba ari i Paris nawe ni umureyo cyo gundi ana shopinze muri kwesa nabandi benshi munyandikira bamwe narakwanze byagenze gutya umuntu wimwangira ibitekerezo tanga nawe igitekerezo cyawe bitwaye iki na umemba na nta niripfumuye rya Lyon Sport nzi sirayafite aho kugura abakinnyi subu yafata amafaranga ngo igiye kuyaha abanyamakuru sindi umuvugizi wayo iramufite ngabo Robin ariko ubureyo ereka abantu mujye mubyumva ntabwo ibitekerezo umuntu atanga byose bijyana n'amafaranga kuba jewe navuga ni Jean Fidel ahangaha nguterekeraho ibyo nemera aha nkakubwira ni ibi bya Jean Fidel simbyemera sinemera uburyo management yabaye cyo kuzana abatoza badashoboye byo n'igihe ubonye ko ikosa mutoza adashoboye ukaba wamusimbuza wade nawe akahatinda n'izindi decision z'umupira w'amaguru ariko ari ibyiza yakoze Jean Fidel kandi rwose abantu tujye tubwizanya ukuri ntukajyeho uhita uvuga ngo ijana ku ijana ntacyo yakoze hari ibyo yakoze bigaragara hari n'ibyo atabashije ibyo byo abakinnyi uko bagiye n'ibindi umurongo rero jyewe ndimo ni uwo kuvuga ngo buri mureyo wese yahagurutse ikipe ikaba hamwe jimura mbivuga neza sinzanabivaho Jean Fidel yakorana na Muvunyi yakorana na Tadeo yakorana na Martini haza Freddy wowe sike akayitanga ariko hari inzira byagomba kunyuramo kubera ko tutabeshanye abo bantu izo mpande ntabwo zatangiranye kandi si Jean Fidel wabigizemo uruhare ibyo entre parenthèse muzi aho byaturutse sibyo ariko numva nyuma y'imyaka ine abo bantu bakabaye bari kumwe n'ikipe yabo twakabaye tuvuga tuti kabisa Lyon Sport umukuru w'igihugu agiye gutorwa Lyon Sport ifite igikombe hari ya kabisa yishimye ariko tutari muri utu tuntu igihugu cyacu kimeze neza ariko Lyon Sport yababaje benshi nyabibabwira ni agahinda abareyo barababaye nje rero nicyo mvuga n'umwiherero urimo ntacyo ntinda cyane ku mwiherero n'uwo kwinenga ku ruhande rwa Lyon Sport no gushima byo bagezeho ariko harimo abagabo bari gutanga ibitekerezo nubwo abantu mwagiye muvuga ngo amafani krebe ngo na ona kinini wabona mu mafani krebe ariko ndababwiza ukuri hari abagabo bari kuvuga bari gutanga ibitekerezo amakuru ndi gukura hari inyanza abantu bari kwinigura bagatinyuka bagafesinga Jean Fidel ahubwo se kumufesinga wamufesinga nuvuga ngo twazanye abakinnyi badashoboye ngo byagenze gutya na gutya uri ready gukira mifaranga ryawe aho njyewe niwe itangaruka Jinuzambira ibindi ngo Faustinho uri kuri uru ruhande Jean Fidel nawe icyo yifuriza reyo n'ibikombe. Icyo ashakira ikipe ni ukwitwara ibikombe simple as that. Ubwo rero mu mwiherero nta binini mbabwira aho watangiye ku munsi w'ejo uyu munsi score yakoze presentation yereka Lyon Sport amafaranga arenga miliyoni 500 yagiye muri Rayo 38 zijya mu maprime n'ibindi
ibyo byose ni byagiye bikorwa muri Rayon Sport ariko nge numva ko nigiye kigeze cyo gusaba umuterankunga ese amafaranga ajya muri Rayon Sport arahagije twirirwa dutanga ingero ngo Tanzania mu ba engineers barabikoze engineers yabikoze kubera kafite backup y'amafaranga GSM Jean Fidèle abonye faranga yakora nabo bayobozi bandi tuvuga adafite amafaranga ni ya byimbi kipe ni yayibasha ubwo rero gihe cyo nisabira kabisa nukumva ko buri mureyo sinzi inzira bizanyuramo ariko nakwifuje ubwo bumwe bw'abarijo ariko bunyuze mu nzira nziza kuko gihe buri wese shimitafari shima kuvuga ngo ya Rayon Sport ibyo bihe byagaciro yari ikomeye ibyo bihe byamuvunye yari ikomeye Rayon Sport yakongera ikagaruka mu buzima ariko binyuze mu nzira nziza Rayon Sport hari umuntu wicara ngo ibiro se ngo ngiye ngo sinabigira ngo ikipe yagize ibiro none se uraho wica ushyigikiye ko ikipe itagira office oya dutekereze nk'abantu turi muri 2024 Wae, uja videni mwarara atibiru. Ibiro se ni kinu choroshi. Ubu, ikipe ya kwa rejikombe, nujishire, muri donko mububi, kwa buka cho, kavuka ngu nibinu bila, uyebo, ijichene weni ijikombe, kandi mamyako, buriwe sari gukora avuga ati, Rayon Sport cheneye ijikombe. So, uomye rero urakomeje, ariko abayobozi b'amafani krebe bari gutanga ibitekerezo, ariko icyo nshidikanya nyine yo se gutanga ibitekerezo birajyana n'amafaranga ariko byo abantu tuzi ngo umwiherero ngo Jean Fidèle yagiye kubabwira imigabo n'imigambi uyu barimo baravuga bati ibi bihinduke ibi bikorwe gutya na gutya ibi bigende gutya nge narababwiye wayobora murera wese itsinda nge ndishima niyo nje kubaganiriza nseka ariko ndababara iyo bamwe mumbwira ngo warariye ngo aha nge nemerewe gutanga igitekerezo unkunde unyange nemerewe kuvuga uko mbibona kuri Rayon Sport so reka sina na ndogore tabikira weekend muryoherwe na weekend abareye ndabakunda waba ukunda ubuyobozi buriho waba ukunda bayoboye kera nge nkunda abareyo pe rwose nge nikundira abareyo nge nibyo mbabwira ni nayo mpamvu nahisemo umurongo wo kuvuga kuri Rayon waba nucyakubemera ubuyobozi bwayoboye kera wemera uburiho bwa Jean Fidèle nge nkunda abareyo mu magambo make rwose ni nibyo ngibyo nge nkunda abareyo rwose pe ko bajya kuri stade uko tuganira abantu ibitekerezo munakomeze mu bime kabisa ntacyo bitwaye ariko gutukana rwose byo si byiza mupira ushobora Sobora kubabara ariko ntabwo Rayon Sport izahora gutya nyine ibintu bizahinduka izatwara ibikombe bizabikomeye sakomera so gore rero nibyo ngibyo mbashimire cyane